papa wabo tukimara gutaha byabaye induru akajya ahora ambwira ngo iri byara rya buri munsi ngo noneho dore ugeze aho byara babiri batanuzuye. Tuba muri urwo rugamba igihe kigeze kuko nari mvuye kwa muganga mfite agapira k'imyaka 5 Nyarwanda, ntawamenye icyo bazavamo wenda nubwo papa wabo yabereye igisimba akagenda, ariko nzi ko dutuye mu gihugu cyiza kandi cy'umutekano kandi gikunda abanyarwanda bacyo. Rero icyo nabasaba nuko wenda bambonera ahantu nshyira aba bana n'ubuvugizi bwo kuba uyu mwana yavurwa n'imibereho yacu wenda ikaba yahinduka, hareba ko najya mbona wenda yenyine nta hantu nshobora kujya, nta muntu ushobora kumpa akazi kubera uru rugamba mba ndiwe. Twibutse abajya batandukanye ndetse n'inzego zose zigenga cyangwa za leta ko mwagira umutima ntimuhwe mugafasha n'umubyeyi, ariko tunisegure nanone kuko nta mwana wemeye kuza kuri kamera, ariko byabaye ngombwa kugira ngo tubereke bano bana mubarebe mu isura uko bameze, murebe imibereho yabo ko yifashe, ndetse na mama wabo twamaje kumusaba uburenganzira kugira ngo bajye kuri kamera. Duhaye nta kibazo nabahaye kuko na papa wabo aho ari birashoboka ko ashaka kuzatubona akabona ko urugamba yansigiye ntashoboye kururwana njyenyine. Yagusize ufite abana banga cyangwa ababyeyi bano bana abona ko imibereho bari babayeho abandi yari afite n'aba baje gucyata bati wenda kanigenda imibereho nyanga mu rugo twari turi mu buzima busanzwe. Nanjye ngusuza kandi zere ko umeze neza uri hose mu cyo byetandukanye, Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru. Of course nitwa Ceketu umugabo udakina n'abana ukina na nyina, sura abatandukanye mu cyo byetandukanye, utanga isanamitima kwa mukugira ngo urabamagaye. Aha turi mu karere ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba, nyirango turi mu rugendo rutatworoheye, ariko kubera ko baravuga ngo gira neza wigendere kuko ineza uzayisanga ahandi. Haratuvuye ni aho mu mama ufite abana 3 b'impanga twaje gutemberera, mwamubonye mu binyamakuru bigiye bitandukanye, ariko nta gisubizo cyabayeho. Ariko nzi neza inshuti abavandimwe ababa mu Rwanda mu bihugu bigiye bitandukanye mwese muradukurikira, gira neza ufasha yafashwa nyamuna afite umwana ufite ikibazo gikomeye. Tugiye mu rugo iwe turamubura, atubwira ko ari haruguru ahantu ari mu gisambu ariho ko ndakwicarira. Tugiye kumugeraho tumuganirize byinshi bigiye bitandukanye. Ese umwana yavukanye ubu bumuga nkuko yabitubwiye? Ese abana be 3 bose niko barwaye? Ese imbogamizi ahura nazo ni zihe? Se umwana ari hehe? Arifuza iki kubadukurikira hirya no hino? Yahisemo Kigali News 25 kugira ngo mukorere ubuvugizi, dore ko nanjye nabyaye impanga, nzi neza uburyo impanga zivuna, nzi neza yuko kubyara impanga ari ibintu bikomeye cyane. Ariko nanone nakwibuza ko aba bana 3 abafite ari umugore udafite hepfo na ruguru, ngira ngo twamubonye asane twazamuka gatoya mu gisambu, yambwiye yuko ageza gufata umwanya wo kwitekerezaho ndetse no gusenga Imana ikamugeza muri byinshi byetandukanye. Reka tube dukatinza aha tugenda tumuganirize ibintu bikurikira. Yes, abadukurikiye mu kiganiro nkuko mwabonye abo twavuye tubabwira ko twatembereye uno mudamu ndetse tukajya kuganira na byinshi byetandukanye. Aba mureba n'abana be b'impanga, ndetse aba babiri nibo b'impanga, uriya wundi niwe ubakurikira. Twizere ko kandi mugiye kugira umutima ufasha, umutima w'urukundo, umutima w'impuhwe, kuko impuhwe zawe imuzagera ibyo uzakora kuri isi ndetse no kumusimeruka, nibyo uzahemberwa kuri isi ndetse no kumusimeruka. Mubyeyi ubona kubenga amahoro sanzura. Ubwo impamvu tujye kuganira, umwanya aba ari uwawe wo kutubwira buri kimwe cyose. Mutareba abana imbere yawe bakiri batoya, kubaheka, kubatunga, kubana nabo. Ubundi icyatuvanye kiyo kikatuzana hano ni ikiye kuri we nk'umuvugizi dusabye? Umuvugizi nabasabye, urabona ko bano bana uko ari 3 birangora mu buzima bwabo, mu mibereho yose y'ubuzima bwabo bwa buri munsi babingoye. Kandi noneho ikigenderewe nyamukuru muri aba bana ko ari 3, uyu nguyu uryamye afite ikibazo, ntago ajya abyuka, afite ikibazo mu mugongo, urutirigongo rwiwe basanze harimo ikibazo, bambwira ko ari ukuzamujyana kwa muganga kuko naramuvuje ahantu hatandukanye,
bampa taransiferi wenda ndaza no kuzibereka, banyohereza i Kanombe bambwira ko kugira ngo abashe kuba yakwicara cyangwa abe yagenda wari uko bazamushyiramo akuma ka 1,200,000 y'amanyarwanda. Rero naje kubabaza se ako kuma birashoboka ko bagakorera kuri mituweli, barambwira ngo ntabwo bigendera kuri mituweli, nta kuma gatumizwa hanze, ibindi bisabwa bikakorerwa kuri mituweli, ariko ako kuma kishyurwa katuruka hanze, ntabwo gakorerwa kuri mituweli. Rero bakimara kubimbwira byarangoye kuko ubuzima bwa bano bana ntabwo ari bo bonyine bana mfite abana 7 n'abandi ndera 3 mu rugo, ubwo turi abantu 11 nanjye nibariyemo. Abantu bashobora kwumvisha abana 7 ufite n'abandi rera n'abanga bakaba 11, urabisobanura uti? Abanje ni 7 kuko ndi umumama ukunda kubyara mbazwe, ntabwo njya mbyara ntabazwe, ubwo mbazwe inshuro 6. Uyu nguyu niwe naje kugirirwa amahirwe mbyara ntamubaze batambaze, ariko abangabo ko ari 2 bari barambaze, uyu niwe umwana ngira naba narabyaye ntabazwe. Urumva mbyaye inshuro 7 ariko mbazwe 6. Uyu mwana yavutse afite iki kibazo cyangwa amaje kuvuka shigiye nibwo cyaje? Aba bana bombi ko ari impanga bavukiye amezi 6, bavukira kwa muganga ku bitaro bikuru bya ADPR Nyamata uko twari tugituye Bugesera, babashyira muri Koveze babamo kubera ko bari bafite amezi 6. Namaze muri Koveze namaze mu kwezi n'iminsi 3. Bambwiye ku kibazo rero cyavutse, abana benshi bajya muri Koveze bajya bahura n'ingaruka zitandukanye, noneho rero hahise kubitiro n'icyo kibazo cyuko bavukiye amezi 6. Urumva bari batarakomera, magufwa yabo n'ibiki byose byari bitarakomera. Ubwo rero niho ubwo bumuga bwose bwaje guturuka muri izo ngaruka zo kuvukira 6 zo kujya muri Koveze bakamaramo icyo gihe kingana gutyo, niho ibyo byose byaturutse. Uyu nguyu uri hano w'umukobwa uri imbere yanjye, uyu nguyu ubu nta kibazo afite? Ikibazo afite wenda uretse imibereho mibi abarimo, kutabona amata, kutabona ibyo kurya bihagije, wenda ikibazo afite ni icy'imirire, nicyo kibazo afite. Naho ubundi mu bundi buzima mbona nta kibazo afite, nkurikije aho bavuye n'aho bageze mbona nta kibazo gihari. Ikibazo kiri kuri uyu nguyu uhora aryamye, babingoye. Urabona nk'ubu ni mu gihe cy'abanyeshuri baba bagiye kwiga bamwe, abandi baba bagiye gushakisha imibereho kugira ngo turebe ko twarya, rimwe na rimwe bikanga. Rero iyo ndi kumwe nabo gutya birangora, urabona kubagaburira ni ikibazo. Ndi njyenyine, nta hantu nshobora kujya, nta muntu ushobora kumpa akazi kubera uru rugamba mba ndiwe. Tubibutse abajya batandukanye ndetse n'inzego zose zigenga cyangwa za leta ko mwagira umutima ntimuhwe mugafasha n'umubyeyi, ariko tunisegure nanone kuko nta mwana wemewe kuza kuri kamera, ariko byabaye ngombwa kugira ngo tubereke bano bana, mubarebe mu isura uko bameze, murebe imibereho yabo ko yifashe, ndetse na mama wabo twamaje kumusaba uburenganzira kugira ngo bajye kuri kamera. Duhaye nta kibazo nabahaye kuko na papa wabo aho ari birashoboka ko ashaka kuzatubona akabona ko urugamba yansigiye ntashoboye kururwana njyenyine. Yagusize ufite abana banga cyangwa ababyeyi bano bana abona ko imibereho bari babayeho abandi yari afite, n'aba baje gucyata bati wenda kanigenda imibereho nyanga ava mu rugo. Twari turi mu buzima busanzwe tudakennye kandi tudakize. Rero kubera kwa kubyara buri munsi nkahora mbyara kuko mbyara indahekana bishoboka, kwa muganga bakajya bambwira ko badashaka ko nkomeza kubyara. Naje kwiyambaza Wonapo biranga, nkoresha Wonapo bwa mbere nsamira mu binini, bwa kabiri nsamira mu rushinge, abana babye mfite agapira k'umwaka. Rero maze kubyara abana bari mu mezi 6, maze kubabyarira amezi 6, papa wabo arambwira ngo ntabwo turi kwa muganga kubera ko bari bateye ubwoba, bameze nk'utunyoni utamenya nimba ari abana. Papa wabo arambwira ngo ashaka ko bano bana tubicira muri Koveze. Ndamubwiye se wabica gute? Arambwira ngo hari umuntu wemeye kumurangira umuti turi bukoreshe, ngo ubundi nkaza gucunga abaganga batareba nkaza kubatera. Nahise nitura hasi nsa nk'uhahamutse. Abaganga baje kumfata bansubiza mu gitanda kubera ko bari bazi ko mbagwa, bumvishije kwenda ari ikindi kibazo ngize, ariko ngewe ikibazo nari ngize cyari magambo yarambwiye. Ubwo rero
naje gukomeza kurwana urwo rugamba, akageza kwa muganga kundebayo, akaza nta kintu azanye cy'ingemu, nkomeza kubaho kwa muganga. Abaganga bageze barambwira bati rero Perusi, aba bana n'abari abo kubaho bazabaho, n'abari abo gupfa bazapfa, reka tugusezerere utahe kuko ukomeza kuba aha ngaha turabona bitakunda. Baransezerera ndataha, ngeze mu rugo, ariko ubwo bakimara kunsezerera bambwira ko ngomba gukoresha agapira kuko bambwiraga ko nongera kubyara bitazakunda nzahita mpfa, kuko aba bana ubakurikira naramubyaye bitanjya muri koma, bangira muri moroge napfuye. Imana nyine irandinda, ndongera mva muri moroge, ndongera nsubira mu buzima. Ubwo rero papa wabo tukimara gutaha byabaye induru, akajya arambwira ngo iri byara rya buri munsi, ngo noneho dore ugeze aho byara babiri batanuzuye. Tuba muri urwo rugamba, igihe kigeze kuko nari mvuye kwa muganga mfite agapira k'imyaka 5, ngiye kumva numva nangiye kuzana ibimenyetso by'uko ntwite. Mbimubwiye yanga kubyakira, arambwira ngo ibintu ntabwo bishoboka, ngo ni gute wambwira ko ufite agapira k'imyaka 5 ukaba utwite. Kaje kujya gutanga ibizami asanga ndatwite, arangije kubyihanganira biramunanira, ahita ambwira ngo nindeke tugurisha aho twari dufite, ngo turebe ko byibura wenda twakura amafaranga agaragara, twashaka ahantu tugura horoheje akaba tujya kuba. Yarahagurishije, maze kuhagurisha muha miliyoni 1,800,000, ayajyana kuri banke, kuri Vision niho twabitsaga, arayabitsa kuko twari dufatanyije konti. Igihe kiragera rero, ubwo urumva nari mfite inda y'uyu mwana ndi konsa, afite amezi 2. Araza arambwira ngo arashaka kujya kuyabikuza, hari hashize nk'ukwezi, ngo yabonye ahantu kuri kibanza ngo akakigura tukareba ko twatangira kubaka. Yaragiye ahita yabikuza, ahita agenda, ntabwo nongeye kumubona. Yansize inda y'uyu mwana ifite amezi 2, kugeza na n'ubu ntabwo ndamenya. Nshimire n'abantu bajya batandukanye bafashije umugabo wari ufite abana nawe babiri b'impanga. Aba bana umwe yagendaga, umwe amuhetse mu gatuza, undi amuhetse mu mugongo. Tubashimire, mwagize uruhare ryo rutandukanye. Kuri ubu ngubu ntago akigenda mu muhanda bahetse cyangwa agenda asaba. Hari abagize uruhare bamushingira akantu kugira ngo abana bazabeho neza kandi bigende neza. Ntabwo tuza kuvuga byinshi, mwabyumvishije. Turimo tujya ku musozo w'ikiganiro, ariko twanasoza rwose kuri screen zanyu murimo murabonaho nomero ye, wenda yanayivuga mu gihe n'abandi bazaba babarira kuri screen. Nomero yanjye ni 078 21 42 752. Subiremo. 078 21 42 752. Umuntu ushobora kuba uri hanze y'igihugu yifuze ko wenda mwavugana kuri WhatsApp, kuko guhamagara mu Rwanda babigoye, iyo nomero yaboneka kuri WhatsApp cyangwa na WhatsApp ugiye? Ntayo ngira, ariko mfite umuturanyi duturanye wayinkiriyemo muri telefone yiwe kandi afite WhatsApp, yayibona. Yayibona kuri WhatsApp. Nanone ugize uramutse uri ni Kigali cyangwa uri hanze y'u Rwanda cyangwa uri ahantu hagiye hatandukanye, nayo ushaka umuntu maho, cyangwa ukambwira ati ndashaka ko tuzajyana ingoma twakureba wa mama ufite abana bameze gukina gutya. Uruhare rwanyu ni ingenzi, ariko ufasha afashwa. Umwana akwiriye gufashwa, akwiriye kuvuzwa, ariko nanone abaganga nyamuna mujya mushyiramo n'imiyaga, kuko n'igihe kimwe cyangwa ni umunsi twisubiriye aho twavuye, Imana izashyiramo imiyaga ku byaha byacu, ku byo dukora byose. Timote yadusoza, ikindi cyifuzo wumva warenze ni kihe? Cyifuzo mfite cya mbere ni imibereho, aho ndi mu inzu dukodesha, rimwe na rimwe amafaranga y'ikode mba nayabuze, rimwe na rimwe bambwira gutanga umubyizi akagiye umwana umwe yarwaye, cyangwa se nkabona nta byo guteka mfite byo kubaha. Ubuzima wabungoye, ahantu ho kuba, ubuvugizi bwo kuvuza uyu mwana, wenda ndaza kumwicaza muze kureba nk'abadukurikiye, murebe ikibazo afite. Ntago yicara, ni ukumuterura, cyangwa se warambirwa kumuterura ukamuryamisha, ntajya yiyubura ngo be yakwicara nk'abandi bana cyangwa akambakamba. Urabona ko uyu nguyu aricara aranakambakamba, wenda nubwo aba ari imibereho mikeya ariko arakambakamba, ariko uyu ntago yicara. Sane raza gukurikira buri kimwe cyose gitandukanye. Urumva biba bisaba umufasha akaboko muri kuje yawe. Reka ndikureho wenda kurebe. Yago nabibonye, rekura urebe.
muryamishe nta kibazo. Ubwo abadukurikiye nzi ko igihe kimwe muzabona ibyiza mwakoze, muzabona ibisubizo by'ibyo mugenda mukora. Gira neza wigendera bihari Imana, ibindi bizagenda neza, kuko hari benshi bajya bafasha n'abantu batarwaye, n'abantu badafite ibibazo bigiye bitandukanye. Kubera iki? Impuhwe zanyu n'ubugira neza bwanyu. Natwe impamvu tubashobora kuba twambutse imirenge igiye itandukanye tujya Ingoma, nuko ari rwa rukundo tuba dufite hagati y'ubuyobozi aho mutuye. Babafasha iki? Ubuyobozi rero bw'Intahangoma, kubera ko naje n'ahangaha Ngoma nturutse mu karere ka Bugesera, kuko urumva ubuzima Bugesera bwari bumaze guhinduka, nta kintu na kimwe mfite cyo kurya, nta hantu ho kubatuza, kuko uwo twari twaraguze yaramaze kuza mu mazu yiwe. Mbona ubuzima burancanze, ndavanaho kugira ngo nkomeze gusererera Bugesera, reka njye Ngoma gushakisha imibereho. Inagiye bamfasha wenda mu buryo bwo kuba najyana nk'abana Kibungo ku kigo nderabuzima, babanje kumugorora mu mugongo biranga, banyohereza Kibungo ku bitaro bikuru, nahabaye nk'ukwezi. Ubwo amatike nakoreshaga umurenge wa Sake niwe wabaga wayampaye. Ikindi kintu bamfashaga ni amata yo kuha abana, none ubu amata yarahagaze, nta mata agihari. Niyo mpamvu rero ubona biba byanangoye. Basaba icyo abayobozi noneho baradukurikiye, kandi ikiganiro zakiriye banakubwiye ko bakibonye. Abayobozi noneho nk'ababyeyi, ko ubuyobozi n'ababyeyi bacu, urabisabira iki ko icyo bagufasha wenda mu bijyanye no kuba wenda abana wenda babona amata, cyo kubona ukabona ugize amahirwe uhawe kirinka, abana babonye amata n'ibindi bigiye bitandukanye, ndetse n'umwana akavuzwa. Ubuyobozi icyo nabusaba nuko bankorera ubuvugizi nkareba ahantu nshyira aba bana, kuko abana ni Abanyarwanda, ntawamenye icyo bazavamo. Wenda nubwo papa wabo yabereye igisimba akagenda, ariko nzi ko dutuye mu gihugu cyiza kandi cy'umutekano, kandi gikunda Abanyarwanda bacyo. Rero icyo nabasaba nuko wenda bambonera ahantu nshyira aba bana, n'ubuvugizi bwo kuba uyu mwana yavurwa, n'imibereho yacu wenda ikaba yahinduka. Hareba ko najya mbona wenda icyo kuba cya saa sita na nijoro, kuko birangora. Wabonye ko mfite abandi bana benshi, harimo abiga, harimo n'abatiga kubera ubushobozi bukeya. Wenda turashoje, ariko ku cyo wari wicaye hano mu gisambu? Hano hantu rero nkunda kuza kuhicara cyane, kubera ko nkunda Imana, kandi niyo ijya imfasha muri byose. Iyo mbona byangoye byancanze, ndaza nkicara hano, nkazana abana tukicara tugasenga Imana, nkumva hari mu bintu bimwe na bimwe biruhutse, ubundi agahinda kanjye nakumva kabaye nk'akagabanuka, ngasubira mu rugo. Tugushimire, tukomeze tuvuge ko kino kiganiro dukoze kizaba igisubizo, ndetse n'ikiba n'igisubizo tuzongera tugaruke tubabwire ko byagenze, ibyo mwakoze mba byagenze neza. Ujye ubaka umurongo wa telefone, nzi ko bagiye gutangira ko guhamagara, ndetse no muri commentaire mujyemo mutubwire commentaire zanyu, ibyo mubonye ni ibihe. Hari benshi tugendera muri commentaire, hari byinshi mukora bikagenda neza, kandi Imana izabaha umugisha. Wakoze namwe mwakoze kwitanga, Imana ijye ibaha umugisha, kuko ni kenshi nagiye nifuza abantu baba bamfasha bakankorera inkuru yanjye, wenda nkarako bayishyira ahagaragara, nkarako hari icyo nabona cyahindura ubuzima turimo, kuko ubuzima burangoye. Benshi bakanyizeza ibitangaza ngo bazaza, ariko ntibaze. Ariko no kuri Imana ibaha umugisha, kandi igikomeza kwagurira intambwe zanyu, kugira ngo mujye mubasha gufasha abatishoboye nkatwe twese. Dukurikira kuri Instagram nitwa Isiaka Manager Official, kuri Twitter nitwa Isiaka Manager Official, kuri TikTok nitwa Isiaka Manager rimwe. Hanyuma aho hose muzadukurikiraniraho, ndetse n'inomero z'umudamu muzamugenda muzibona kuri izo mvugo zitandukanye, ndetse no ku kinyamakuru cyacu cyangwa cyanyu. Imana ibagire neza, ibindi biganiro nakagaruka.